kimwe n'abasportifu cyane kubona bano bagabo bakanyujije mu mpira maguru hano iwacu cyane cyane mu ikipe ya PL Football Club bongera guhabwa umwanya. Bonere yari mu kazi kuri iki cyumweru kuri imigisha ari myinshi. Imigisha ari myinshi. Bonere rero yegereye ni paste ni yari yasenze kare. Amaterime yabo sinyazi nabikubaganamo. Hano ariko hari ubu dufite pasteri babihaye. Hano tugira pasteri kuhe? Arahari. Uri yo duha ibyo tuvugiraho. Injiniya? Injiniya yamaze kuba pasteri. Aha. Revera pasteri. Injiniya. Kumbe nafite titles nk'izi shoka. Zibaye nyinshi. Injiniya evangelist. Evangelist. Umuvuga butumwa. Yego. Brigitte Kamuramira arimo avuga ati niba uyu muntu umukozi w'Imana ari mu byo kuyobora mu sport kwa sport n'amanyanga ati icyo gihe aba yayobye niba rero nawe akomeje gukora mu mwuka aracungana n'ibyuma byaha ahangana n'abakati bashobotse biringaniye n'aba bakamarade ntabwo bizamworohera kandi yari promosiyo yahawe kubera kumanaginga neza ibikoresho by'urusengero nawe uri burashaka gukura umuntu mu ariko ubundi buri ubona aba bahungu bato tugera hano tubabona ubundi atari amasengesho y'abantu nka bariya cyane uza wizeye ko uraza guhura na kati koko kazi kwizera kubona kamarade mu nshingano kwizera kubona kamarade bisaba amasengesho rwose gute none n'abazenguruka n'uwitwa Nasiri bagenda uko gira ukabona ku kazi n'amasengesho ya kenshi mfungura radio kugira ngo numve ko babashije kuhagera ziko barambwiye n'amasengesho urumva Desire Nasira ashobora kuba azi umujyi n'inguni zawo kurenza na meya uko bazi umujyi n'inguni zawo niko n'umujyi n'abanyamujyi babazi ubundi ubibona iri kugendana nabo yego ubibona iri kugendana nabo ukabongera ukabona hano n'amasengesho y'abamagu Gicumbi na Nasira umunzanire kuri wa gatanu nawe munzanire tangiye kuzama abantu benshi abajura ni benshi kanovero dif nishimiye cyane parce que byerekanye yuko ubuyobozi bwa PL buri gihe buduhora ku mutima bazi yuko aka gaciro ifotowa gaciro b'abarejendere bacu ni igikorwa gihewe cyandeze vraiment ça nta kubeshya kiriya nicyo kikwereka urukundo baba bafite b'abantu babo babakinnyi muri rusange nasabaga n'andi makipe ahereza agaciro abantu bayikinnye bamenye n'ibyo bayikoreye n'inyungu z'abakinnyi bakoreye ikipe yabo nicyo nsaba n'andi makipe barebereho baha agaciro b'abakinnyi babo ba kera bayikinnye niguha agaciro ariko abakinnye ikipe ya PL Football Club ubona ko ikipe ya PL ntabwo ijya ibarenza imbohe no mu nshingano zigiye zitandukanye biroshye kuba wagira icyo ubwira umukinnyi uko mubana mu kademi rimwe na rimwe akademi ka PL Football Club akenshi ubona ko arimo baciye muri ikipe ya PL Football Club ni ikintu kurwanya uruhande mwakira gute niki mwasaba kuri federasiyo y'umupira w'amaguru mu rwanda numvise Jimmy Gatete ndavuga ko federasiyo nigeze imuganiriza ndetse na minisiteri ya siporo nigeze imuganiriza kandi mu bantu bagize uruhare rukomeye cyane mu iterambere ry'umupira w'amaguru mu rwanda ubwo n'abandi bavuze ko batabaganiriza ariko nuko muri APR icyo kintu bamaze kurengura urwego ubona ko ari ikintu gitaho nanjye nibyo nakubwiraga APR na imyito y'ukora mu mubyeyi kiretse twirangayeho twebwe ariko APR ntishobora kukwibagirwa ahantu hose uba uri baba bakuzirikana buri gihe akazi uyu muntu hari ikintu yatumariye natwe hari ikintu twamumarira mu myaka ye mu bukure bwe no mu busaza bwe ikintu nasaba federasiyo iha agaciro abarejendi bayikinyemo si ukuvuga ngo b'ejo bundi n'abambere bose batubanzirije ifuye bahe agaciro kubera yuko hari igihe ndeba sitafu z'amakipe nasiyonali zose birebera no muri kane sinzi ko urabibona buri gihe ureba yuko hari b'abarejendere babo nabo bazana umuzungu ameze gute ariko babandi ba nyiri igihugu ba bene igihugu babaha agaciro ni kuha agaciro b'abarejende nabyo ndabizi yuko babitekereza cyane federasiyo ejo n'ejo bundi muzabona ibintu bihindutse kubera abahari ndabizera cyane ko bazagikora icyo kintu ekipe ya APR nibyo iratwara ibikombe bya shampiyona umwe mu bakinnyi bakinnye ku rwego rukomeye
ndetse mwagiye mukene imikino yamuza manga igitandukanye ndetse kipe APR ukano kwitwa neza mu myaka yo hambere za 2004 nibwo yakwitwa mu mikino ya Afrika midefare kuba kunze ba APR midefare kuri APR Football Club muri rusange ubona ari kibuyobozi ba kwita mu kugira ngo kipe APR ibone performance nziza mu mikino yamuza manga performance si yabayoboza abayobozi bo barakora uko akazi kabo baragakora pe hariya ni bisigaye nabakinye nabatoza ni staff nuko nabyita kumenya icyo rito nimba sabye iki bakakima jewe nkora iki wa muya mpa iki nawe mundezereze mure uko cyakintu yampaye eh hari ikintu cya akamaro kangirira sasa jewe uruhare rwinshi nduta kubakinye na staff wagaciro ubuyobozi icyo babakorera icyo basaba cyose barakibakorera ubuyobozi bwa perejewe nta kibazo mfitanye njye mfitanye n'abaki kugira umutima wo kuvuga ngo nanjye mfite nshaka kujya hano ngere hano ku buryo nta kintu mbuze mu by'ukuri ntacyo babuze niki kigura sasa hagati y'abakinnyi icyo kintu cyo kwicarika abakinnyi tukabaganiriza twese tukamenya ikibazo aho kiri ariko nabyo mu minsi iri imbere mu myaka iri imbere bizahinduka tu kandi bazitwara neza tu ndabyizeye bamwe mu bakinnyi bari muri APR benshi ndetse no abanyarwanda benshi bari hano muri shampiyona benshi bashyize mu biganza byawe cyangwa mwarabanye muri APR y'abatoya muri rusange uyu mwaka muri APR politike yongeye guhinduka hinjiramo abanyamahanga urwego rw'abanyamahanga rwabonye rumeze gute n'ikibongeye muri APR Football Club umunyamahanga ukwiriye uruhande rwawe kuko ameze gute ariko unamaze n'ikintu mu bana n'abana ndetse n'ama wagira abana batoya cyangwa abantu b'abanyarwanda b'amahirwe yewe ikintu navuga surtout de kam banjirize ku bana b'abanyarwanda abana bacu bafite defaut ari hasi urabona ko afite ubushake ushaka kugera kure nibyo mbagwira buri gihe sinshaka yuko mukina muri shampiyona za hano no ndashaka kukubona nkagenda kuri televiziyo nkakubona ukina hanze apana bya hano urabona umwana araza akazamuka yajya no mu makipe akomeye hano akaba yamanutse sinzi ikintu kiri mu mutwe wabo ikindi navuga mu byerekeye by'abanyamahanga ibyo ni akazi ka k'ubuyobozi bazi icyo bakeneye n'umukinnyi bakeneye n'ahantu bakeneye nibo babizi aho nta kintu navuga ku byerekeye abanyamahanga Coach Rodif amwumvishije ati baprofite amahirwe abana bato bari ku bano bo Fabius Wilson Fabius Wilson Rodif Peri yaba Rodif na ba Pompidou iyo niryo ryashaba twavugaga rero nyuma y'imyaka 31 APR ifite abo yakwita ba legend iyo afite admite na makipe utabaza legend si byose kabisa urumva iryo ni ijabo rero ubwo ijabo ryaje Rodif ashobora ku afite generation nyinshi agomba kubwira zikamwe avuga ibyaza reka ubwo biba byaje ubwo biba byaje icyo gihe ubwo nawe na mbere yuko abandi bagusaba byinshi nawe ubwawe wisaba byinshi urumva icyo gihe ubutangiye kurwana n'amateka y'abakuru urabyumva jari hari ikintu yavuze ati abana bo ngaha kenshi bakiri hasi ngiravuga bajya batoza baba bo muri deuxième division ati bumva ibyo bavyumva bagira ama equipe yitwa kwa makuru ukabona nivo yaragabanutse ntumenye ibyo ari byo naciye nimuka ikintu yawundi yakunda kutubwira ati ngaha muri iki gihugu nta mustara hari ariko abakinnyi bo bibaza ko ari abastara nta mustara akira muri zishampiyona n'abantu ahubwo baba bakiri ko barirondeza kugira abazo baba abastara mu mutwe umaze kwishyiramo ko umustare ugatangura gushyiramo amadirede utayahorana ugasanga ushyiramo amaherena utayahorana ibyo biroroshye ahubwo umupira ubugomba gucike ibikorwa dore ya foto ifoto irakomeye mw'abantu mu nyama ifoto irakomeye ifoto irakomeye rwose cyane singuro ti
Ifu rero ni inama ajya ubwo twizere ko aba batoya hari icyo bari buze kuza kwigiramo kuri izi nama uyu mugabo yabagiriye. Akaba rero yaraganiye na mugenzi wacu Bonheur kuri iki cyumweru ubwo Kigali Pere Stadium APR Football Club yahabwaga igikombe cya shampiyona cya 2022 ukigezweho rero ni za transferi abatoza n'abandi cyane umuntu yaramagata apizanye umutoza w'Umunyamerika bitsiri imbere ubona zizo nkuru zaje muri football atizanye umutoza w'Umunyamerika ati agiye gucumbikirwa nana aje ariko kurikira inkuru sanga isa sita n'igice z'ijoro ndavuga nimero yanjye ubwo ko ikuyaga n'Imana yanjye usagire ibiwa biragiraho bihera peri na mutozi ifite nuje kongereza amazi troke oya peri na mutozi ifite kandi nkaba rudif n'abantu b'umu bakwiye kujya mu cyo bita ngo ni hall of fame yo mu ifite ajya mu rwose kuko rudif ni mu bibanze urabona aba peri bajya kuyishinga 93 yashinzwe ni kusanyirizo ry'amabatayo yagendaga kina hirya no hino mu gihe cya ceasefire biba ngombwa ko bayizana ku cyo bita ngo ni nayita high command. High command ni wafashe icyemezo ubwo murabyumva bose mukuru wacu atari ko abasirikare bahuga mu gihe tukiri mu biganiro. So kuba tabizi rero buriya nyakwigendera Fande Musema kweri niwe baragije ikipe mbere kugira ngo ayishyire hamwe. Buriya ngo niwe watangije amabara bambara. Cyane. Ayishyire hamwe batangire bategura ibyo ibindi ni amateka nyirango ariko abo ba Rudif bari mu ba mbere. So iya kubwiye rero urabyumva late captain Jean Marie Ntagwabira amazina tuzi. Anyway amakuru yadusanga muri studio yo amwe namwe ariko cyaba ari igisebo amakuru ava mu baturage ba Kabeza aka amakuru kuyasakaye koko abantu bo muri Kabeza makuru ava mu baturage ba Kabeza ko ngo bikenereye umutekano hari abantu babujije umutekano hari abantu babujije umutekano kandi riziritse ababonye abantu bavuye gutsindwa rwose ngo abantu bavuye gutsindira i Dakari ngo umutekano w'i Kabeza ibyo bintu ko ndimo mbibona bite abantu ba Kabeza twabujije umutekano cyaba yigisebo ni ya verifiye ariko abasore ngo bashobora kuba bashkwanye ninjoro kuri apartment basanzwe babamo bakabashora kuba bahashkwaniye simbizi mwe rero mu bakunzi ba BND buri hari ati harimo ubusinzi harimo n'izindi ngeso zitari nziza kuri aba bakinnyi ku buryo cyaba ikibazo binagera naho abayobozi ba ekipe baza tamam umunyamabanga mukuru Sarongo aha niho baba aho baba cyaba ari ikibazo gikomeye kipe igize kugarikwa hariya ntabwo abanyarwanda bari bakira uko mwitwaye Dakari Gakwavu ari mu kiruhuko reka muha amashusho atubarije muri APR niba ari byo koko ko n'inkuru zidusanze muri studio yasakaye cyane rwose dusanze muri studio izi nkuru Sidik utubarize umunyamabanga mukuru ko numvise bavuga bati we yahageze kugira ngo acubye uwo mwuka mubi niba ari ukuri ejo tuzabigarukeho cyaba ari ikibazo byabiteye isoni bibaye ari ukuri byabiteye isoni bibaye ari ukuri asa amashusho nakwereka aha ni amashusho y'aho abakinnyi bakwereka shobora kuba barwanye kuri za apartment none se urumva abaturage bahageze kugera aho bafata amashusho telefone y'usu umwe muri bo numwe muri bo Kabeza Tafi. Ah, this is too much. Sidik, dukurikirana ifi. Gatubiye akanya wa mugani wa David tubimenye niba ariko bimeze. Aya ni amashusho rero agera kuri BNB kuvare ya Kabeza ko abahungu bashobora kuba nyuma yo kugera hanga i Kigali hiyongiyeho n'izindi ngeso zitari nziza bikagera naho batumvikana bikaba byagera hanga uko aya mashusho abigaragaza ubwo niba ari ukuri turaza kubimenya niba atari ukuri ubwo nabyo reka Sidika tubarize muri APR Basketball Club abantu bazabigarukeho ubwo nakari gaciyemo twari turi ku nkuru y'iyi mugabo we ujya inama kabari Rudif byabura twagarutse
Ujinama aba jene batoya mukoresha no mahirwe muri kubona si bisa arimo avuga bundi uje uriya ni ibingi urebyeho batangiriye nagize amahirwe yo kugera hariya ku murindi nanaganira na bamwe mu babaye muri aperi bwa mbere kira kibuga bakiniragaho nibindi aho ekipe igeze ngira ngo rudifa subije amaso inyuma hari byinshi byo kuba proud ariko by'umwe ariko akanashima ko ubuyobozi bwa ekipe bukibazirikana ko hari icyo bakoze twaganira na ntuza mu biganire twari dufite hangaha muri mu kwibuka ku 33 genocide yakorewe abatutsi ngira bituganirije cyane tubwira uko babagaho atubwira ko bakinaga igihe bakinaga ndavuga Rafael Ngarambe prezida wa FRVB nibihazi yabiduciriyemo cyane aratubwira aranabyibuka cyane icyo gihe ngiraga dusangiza n'amafoto urabireba c'est la fondation n'abantu bajye babyumva fondasiyo ni mizi iziritse uruganda rwa siporo yahane wacu mu Rwanda ni mizi utakiniramo kubonye ni mizi utasubira ikibonye kuko Desire siporo yo mu Rwanda uruganda rwa siporo yo mu Rwanda hanga fondasiyo yayo ntago yitanya n'amateka y'u Rwanda ntago ari ibintu byo gukiniramo rero ntago ari ibintu byo kuba abantu bakiniramo babe bakwitwara uko babonye umuvandimwe atara n'inyuma y'icyumba cya Bush wa Mukoto ahinga bavandimwe nibikira ibi nibiki ko atari inkuru nziza na nyuma ya rezilita mbi mukuye hariya reka twigire mu bari gukina kandi barimo guhesha ishema igihugu cyacu abo muri federasiyo